Umugoroba mwiza kuri mwese. Ni Hakizimana Maurice. Uyu munsi tugiye kuganira ku nsigamigani ivuga ngo ubumwe buranuka. Ubumwe buranuka. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu wizirika ku wundi bafitanye isano batayiziranyeho, ariko akarenga akamwibohaho, nibwo bavuga bati ubumwe buranuka. Yakomotse hehe? Inkomoko ya kabiri. Indi nkuru ivugwa mu basekuruza ni iyi. Rimwe umusore yoherejwe na se ibwami kumuha ikirwa. Amukorera impamba, amuha ingishywa n'abagaragu bo kubana na we, aragenda ageze mu nzira ahahurira n'abakobwa bava gukura ibibohesho mu rufunzo. Abwira abo bari kumwe ati nimumpagarikire bariya bakobwa. Barabahagarika. Abakobwa baremera barahagarara, abasaba kumubyinira barabimugirira, barimo umukobwa umwe ubarusha ubwiza bose. Uwo muhungu aramubenguka cyane, yumva akwiye kumurongora. Bimaze kumwuzuramo neza, atuma umugaragu w'umwishywa rwihishwa. Umugaragu aragenda arawushaka arawuboha, arawubona, arawuca, awuhisha hafi y'aho abakobwa babyinira. Barangije kubyina abwira uwo yatumye umwishywa ati umwishywa ati wumpe, arawumuha. Abakobwa bawubonye bose bariruka bahunga, kuko batari bazi uri burongorwe uwo ari we. Wa musore yirukana uwo yabengutswe arawumutera, ati ndakurongoye. Abandi bakobwa barabyumva, abagaragu be bamuha impundu. Nuko uwo musore akomeza umugeni we, abandi bakomeza kwiyirukira bibwira ko bakiri bose. Bageze hirya cyane barahagarara bararindana. Bamaze guterana biburamo umwe bemeza ko ari we warongowe. Batangira kwibaza icyo bakwiye gukora, ari ugusubira inyuma aho mugenzi wabo asigaye, ari no guhatiriza bagataha. Bamwe bati burije nimuze dutahe tujye kuvuga uko byagenze, tubarangire n'aho dusize undi. Igihe bakiri muri izo nama, babona umwe mu bagaragu ba wa musore aje yihuta, abahamagara ngo bamurinde abahe ikintu cyabo bataye. Barahagarara baramurinda. Abagezeho abaha wa mwishywa, ababaza n'iwabo barahamwereka. Bakomeza inzira barataha, nawe asanga ababo. Batema igihuru, baca ingando, basasa uburiri, bashinga ibiti mu mpande zose z'uburiri, bakinga ibirago. Umugeni ajya ku buriri, abandi basenya inkwi, baranywa, barabyina, bararirimba, ubukwe burakomera. Birangiye uwarongoye asanga umugeni we. Umukobwa arongorwa atyo. Icyakora bwenda gucya bizamo amarira. Uwo musore arapfa mu buryo butazwi. Ahari aho umuntu akeka ko yamuguyemo urwuho. Urwo rupfu rw'amarabira, umugeni ni we wabanje kurubona bwa mbere, kuko ari we bari baryamanye. Abonye asamba aboroga cyane arahamagara ati nimuntabare umuntu arampfanye. Baje basanga umuntu amaze kunogoka, baramucuza, barapfunya, barahamba. Wa mukobwa basaba urwibutso rwo mu micuzo y'umugabo, bamwitishamo ngo yende icyo ashaka, ahitamo gutwara intwaro ze. Baremera abasaba ko babangura umuheto kugira ngo abone uko awuhambirana n'ibindi mu bibohesho yari yakuye. Barawubangura, ahambira mu mutwaro we, arikorera ataha. Baramuherekeza bamurengeje ishyamba bamubaza iwabo, ati muracyahashakira iki kandi? Baramwinginga bereka umusozi w'iwabo, bamusezeraho barataha bajya kubika, nawe arataha. Ageze iwabo bamubaza ibye, bamubaza ibyo bati ko twaraye tubonye umwishywa bakatubwira ko warongowe, none ukaba uje wabenze cyangwa uje guteguriza abakwe. Undi aho gusubiza icyo kibazo agaturika akarira. Aho bageze baramwihorera. Abandi bakobwa baje kumusura bamubaza ibye nabo ananirwa kubibasobanurira kubera amarira, nabo bayoberwa ibye akabihorera. Nuko yigumira aho, nyuma y'amezi abiri babona ikiziga ku ibere. Nyina aramwihererana ati uratwite? Ndatahari. Nuko amutekereza ibye neza, uko yarongowe n'uko umugabo we yapfuye amarabira, ati ngibyo ibyanjye. Ukwezi kwa gatatu gushize inda iba imaze kugaragara neza. Abantu bamwe batazi imirongorerwe ye bakayita iy'indaro, ndetse abazi gushyushya inkuru babyongorera abategetsi bati umukobwa wa kanaka yatwaye inda y'indaro. Ababizi neza bakabisobanura, cyane cyane abakobwa bari kumwe nawe, ari nabo bazanye umwishywa iwabo. Abo nibo babihagazemo babisobanura neza, naho ubundi bashakaga kumuroha mu kagoma aho bajyaga kuroha ibindi binyandaro. Umukobwa yibera iwabo, rero inda ye ijya imbere ivukamo umwana w'umuhungu. Baramurera. Amaze nk'imyaka ibiri avutse aterwa no kurira. Ararira bidahozwa, yanga nyina, yanga nyirakuru, yanga ba nyina wabo, arerura ararira koko. Bagerageza uko bashoboye kose ngo ahore ariko arananirana. Yanga amata, yanga ibiryo, yanga kuryama, araremba kubera amarira. Bararaguza, baraterekera, byose ni by'ubusa. Amaze kuremba, abona umugabo mukuru utambika mu kayira kari hafi y'umuharo wabo, niho inzira y'abagenzi yabaga. Amubonye yiyaka sekuru ubyara nyina, ubwo niwe wari umufite, amuzererana ku muharuro amuguyaguya ngo arebe ko yamira intama y'amata. Uwo mugabo nawe agira ikinyabupfura yanga guca ku bantu atabashuhuje. Ava mu kayira yarimo aza kuramukanya n'uwo musaza ufite umwana. Umwana akomeza kwiyaka sekuru, asanga uwo musaza wunjuje, amutegera amaboko mbere yo kumuramukanya n'abandi. Abanza kumuterura aramuhagatira, umwana arahora ntiyongera kurira. Aramukanya n'abo asanze, babonye ko umwana amukunze, baramwinginga ngo amubahere amata. Ati nimuyazane ngerageze ndebe. Barayazana arayamuha, arayakunda arayanywa. Arayanywa arayamara. Bajya mu rugo kuzana ayandi nayo arayanywa arayamara. Birabatangaza barumirwa. Noneho bamutekerereza iminsi amaze arira ku manywa na nijoro adasinzira kandi atanywa amata. Bati yanze nyina, yanze nyirakuru, nta muntu n'umwe akunda, keretse wowe gusa, ni wowe tubonye akunda. Bakomeza kuganira. Umusaza abaganirira ibya wa mwana wapfuye amarabu, ati mwebweho muzapfusha mwihambire, ariko njyewe urupfu napfushije ni akayobera. Umva umuhungu wanjye yarahagurutse ajya kumpakirwa. Muhingishwa, muha abo bajyana, muhambirira impoho z'imyaka izabatunga. Barahaguruka baragenda, abikoreye amayoga, abashoreye inka, abikoreye izindi mpamba, bose barahaguruka bajyana nawe. Ngo bagere mu nzira, bahura n'abakobwa bava ku rufunzo gukura ibibohesho, baranabahagarika barababyinira. Ngo bari umukobwa mwiza, uwo musore wanjye aramukunda, amutera umwishywa, aramusigarana, abandi bariruka barataha, usigaye bararana aho, mbese aca ingando, umuhungu arongora urwo. Ngo bigejeje mu rukerera umuhungu wanjye arapfa, abari aho kumwe nawe baracuza barahamba. Mbona bagarutse banyereka imicuzo, bambwiye ibye nk'uko mbibabwiye uku, ndumirwa. Nyir'urugo ari nawe ba mwana we abyumvise, asanga ariko umukobwa we yababwiye, araterura ati ubumwe buranuka, ubumwe buranuka we. Akomeza kuvuga iryo jambo ngo ubumwe buranuka we, abandi bikabayobera. Abwira uri ba mwana be ati ngwino tujye mu rugo. Bajya mu rugo, yaka inzoga aramuha baranywa. Ahamagara umugore we ati uyu muntu nakubwira urupfu yapfushije nawe wiyumvire umuntu wagushije ishyano. Umusaza abatekereza byose nk'uko yabibwiwe, nuko kandi umukobwa wabo yabibabwiye. Mukazana we abyumvise azana wa muheto n'imyambi n'icumu bya wa musore, abishyira imbere sebukwe ati nyiri ibi bintu niwe nyiri uyu mwana. Umusaza yabibonye arabimenya, ati ni iby'umuhungu wanjye. Noneho menye rya jambo so yahoze avuga, ubumwe buranuka koko. Wowe se uyu mwana yabwiwe n'iki ko ndi sekuru? Nuko noneho umubabaro w'urupfu bawufashe hasi, bishimira uwo mwana wataruye sekuru, akaba ari we umwibwira. Ubwo umwana aguma ku kibero cya sekuru arahasinzirira. Bashaka kumuterura ngo bajye kumuryamisha, akongera kurira bakamuzanira sekuru. Umusaza arara aho, aryamana n'umwuzukuru we, mu gitondo atumira inka yo gukwa arayitanga, ati nimumpe umugore wanjye n'umwana wanjye. Nuko bamuha umukazana we n'umwuzukuru, arabajyana. Umugore amushyingira umuhungu we, murumuna wa nyakwigendera. Birangira bityo. Izo nzira zombi rero zihuza kuri uwo mwana witaruye sekuru ubyara se, nizo zakomotsweho umugani bagira bavuga bati ubumwe buranuka. Ubumwe buranuka. Mugire ijoro ryiza. Naho ubutaha. Bari kumwe na Hakizimana Maurice.